ndabasuhuje komeze mugire amahoro. Hano ngiye kubereka uburyo mu busanza perime y'urwego rwa A nayitsindira. Perime y'urwego rwa A ni perime cyangwa se ni uruhushya rugufasha mu gutwara ikinyabiziga cyo mu bwoko bwa moto. Ubusanzwe ukimara kugenzurwa neza ko wujuje ibisabwa kuri lisiti y'umukandida ugomba gukora ikizami, uvuye kuri geti aho mwinjirira, aho utanga irangamuntu bakugenzura ko uwaje gukora ikizami ari we, werekeza muri sale y'aho bagenzura neza ko uruhushya rwawe, umukandida, nimero, itariki, amasaha kariho kuko uraza gukora. Kubera ko haba harasabwa amakode menshi n'abantu benshi barasaba gukora mu gihe cy'amasaha yabo. Aha rero ni ku rwego rwa A. Noneho winjira mu cyumba cy'aho bagenzura neza ko amaso yawe ari kureba, noneho basanga nta kibazo bakohereza kuri ku cyumba muri sale y'aho bagenzura baba bagiye kubabwira amabwiriza. Sale dore ni iyi ngiyi. Aha ngaha ni sale nabonye, ari sale igeretse kabiri. Iyi ni sale y'aho abaje gukora ikizami baba bari n'amasaha yabo. Noneho aha hejuru ni akadirishya, aha ngaha niho umupolisi cyangwa se ikoranabuhanga umupolisi aba ari, niho bari kubabwira ngo murakora ikizami. Ngiye kubabwira rero uburyo bukurikira. Hano ni akandi kazu hagataha, aha niho moto ziba ziparitse, ishobora kuba imwe cyangwa ebyiri cyangwa eshatu, ariko ngiye nahasanze eshatu. Ni ukuvuga ngo utangira uraza ukaza muri iyi nzu ugahabwa amabwiriza, amaguhabwa amabwiriza, noneho umupolisi akajya kubereka ikibuga, agatangira avuga ati dore moto iranyura aha, ikate gutya, inyure hano, kukubwira uburyo bwo guhunga inzitizi, akaba ari gusobanura neza bati nugera aha ngaha uze kuhitondera, aha uhitondere, nawe uhitondere, nawe uhitondere. Aha ni mu kayira gatoya ugendamo hejuru y'amasegonda arindwi, ukakata ukagera hano, kubwira ko ari icyapa gitegeka umuvuduko wa 25, ugashyiramo vitensi ya kabiri, ugakomeza ugahagarara ku iki cyapa cya 25 mu byapa bibuza kurenza umuvuduko wa 25, ukagara amasegonda aringaniye, hanyuma ugahita ujya ku murongo kurangiye wo gusoza. Bivuze ngo iyo usoje neza uba umaze kugera gute, uba ubonye pasi, utsinda ni amanota 80%. Utangira uba ufite 100%. Amakosa ugenda ukora niyo atuma ugira gute utsinda. Ikizami kigizwe n'ibizami bine. Iki ni kimwe kuzenguruka hano, iki ni cya kabiri kuva hano ugera hano, iki ni cya gatatu kuva hano ugera hano, naho icya kane ugitangira hano. Kuva hano kuri rusoje aha ngaha ukaba wabonye uruhushya rwawe rwa A. Ngiye kubasobanura detaye kuri detaye kugira ngo nibura uzagere ubikore neza. Ukirimo hano polisi arababwira amazina yanyu aba yanditse neza, hari mashini irimo muri sale hano. Iyi mashine irimo muri sale hano uyiteramo igikumwe, hakazamo nimero irangamuntu yawe n'amazina yawe, bati ugiye gukora ikizami. Aha mo imbere haba harimo kamera, nako haba harimo screen amazina yanyu ari kugenda agaragara na nimero uraza gukorera. Hanyuma y'umukandida agezweho urimo hano hejuru araguhamagara ati wenda ndeka nene kuvuga izina runaka, hari wenda Kanyoni, wenda Eusebio, Kanyoni Eusebio, waza ugatanga ikizami. Noneho moto yawe uva mu iyi sale umaje gutera igikumwe ukaza kuri moto hano. Ugeze hano kuri moto usanga moto iri kuri stade. Iyi moto iri kuri stade ni ukuvuga ngo moto usanga iri kwaka, ariko kasike ubu iba iri hano. Noneho ujya kuri moto, wamara kujya kuri moto ugakuraho iyi stade, ugahagarara neza kuri moto iba yaka, amaguru yawe yose aba agomba kuba ari hasi. Noneho ugafata ambriyaje ukambara kasike, wamara kwambara kasike hanyuma ugafata ambriyaje, wamara gufata ambriyaje ugashyiramo vitesi, bakaguruka k'iburyo kari hasi,
warangiza kwitegura neza ugashyiramo vitesi ugashyiramo n'ikinyoteri kigaragaza ko ugiye guhaguruka noneho ko akaguru kawe k'iburyo kakazamura ugashyira hejuru aho uraza gupfa ukirinda ne ukakaringanyizamo neza n'akantu kahangako ukandagiraho uri ku rugendo hanyuma umupolisi uri hano akubwira ati wenda kanyoni Eusebio uriteguye ati niwitegura neza utubwire kugira ngo ugaragaze ko witeguye ucana uvuza ihoni akubwira bati ugacana ihoni ukimara gucana ihoni ntabwo wemere kurenza amasegonda 30 utaratangira ugahita utangira ukaregera neza umuvuduko munsi y'umuvuduko wa 20 hano usangaho icyapa kiriho umuvuduko kugendera munsi y'umuvuduko kilometero 20 ku isaha noneho warangiza ukaregera neza akaruka ugahagara witonze ikinyotero kimara kugera hano uhita ugikuramo ugakomeza witonze ukirinda kujya kujya k'uyu murongo cyangwa se kuruye ugakatamo neza ukurikiriye ifureshi wagira hano noneho uhita witonda unyuza neza ipine hafi aha ngaha ariko ntugonga uyu murongo nta nubwo wirinda kunyuza ipine ryawe aha ngaha kuko hano sensa irakubona unyuje ipine hano hari igihe bagukuraho amanota kubera ko ibyiza ni ugucisha ipine aha ngaha neza wakatanga ugahunga neza wakata hano ugahunga neza ugahita witegura gushyiramo ikinyoteri kuko ikinyoteri gitangira kubaherezwa ugeze hano ku murongo ku muhanda hasi ugenda ubonamo nyine udufureshi twereka aho ugomba kugenda noneho mwibuka ko hano wabwiye ko uhita ushyiramo ikinyoteri inyoteri wagera hano ukayikuramo hanyuma ukitegura gufata vitesi ya kabiri wabyiza ugahita ushyiramo vitesi ya kabiri ukaza wagera hano ugakurura umuriro kugira ngo kilometero 25 itegetswe igende ugakurura umuriro yihuta niba wageramo nkaho ukawurekura ugahita uhagarara neza ugafatira feri icyarimwe iyi imbere n'iy'inyuma ugahita uhagarara kuko iyo urenze uyu murongo uhita ujya muri ujya mu muvuduko utegetswe munsi ya 25 ugahita uhagarara ahangaha ntugonga ntufatire feri ntunafatire ahangaha ugahita uhagaramo neza hano ugahitamo amasegonda make yaringaniye kugira ngo nibura kamera ibashe ikubone hanyuma iyo usoje neza rwa rugendo rwose nta muntu uguhagaritse ntacyo ugahagarara hano wirinda ko moto ikuzimana hanyuma ukakiseriraho gakeya uhagarara neza hano uri kwakiserira hanyuma ugahita usoza umuntu ukaza hano kuri finishi umupolisi wawe uri hano ahita aza agafata moto hanyuma ugahagarara moto bakayifata bagahagarara neza ukitonda uba witeguye kumva amanota noneho umupolisi uri hano hejuru mu ka etaje karara akakubwira ati kanyoni Eusebio watsinze birumvikana ko uhita uselebura hanyuma ugomba nyine uraselebuye neza hanyuma ugisoza hari igihe washize ibyangombwa byawe hano ariko iyo ugisoza ahangaha uhita uza ukanyura hano ugahita ukomeza ugahita utaha hanyuma nta bindi wasinye nta byarangiye abantu bari muri sale hano nibo bamenya amanota yawe kuko amanota yawe bagenda babona amakosa uri gukora ariko nawe ugiye muri sisiteme usoje uragira gute uba usanga amanota yawe arimo hanyuma iyo watsinzwe hano nanone umupolisi akubwira ati watsinzwe kubera amanota makeya hari nubwo utangira gukora kinyoteri ukayibagirwa aha ngaha ukaba warahagonze aha ukaba wagonze wageramo hagati hano bakaba baraguhagaritse ubwo ubutsinzwe nyine bababona ko amanota ari munsi ya 80 wamaze kugenya ubutsinzwe ariko ibyiza iyo ukomeje ubikora neza witonze ugahagarara hano kizamara gisoza hanyuma ugatahana urushya rwawe rwa A rwo gutwaramo moto hanyuma ukaba uhawe uburenganzira bwo gutwara ikinyabiziga cyawe cya moto nta kibazo nta nkomyi polisi yagufata nyine ukawerekana hanyuma ngayo nguko dore ko ikizamini cy'urwego rwa A mu busanza gikorwa ubwo rero aha ni mu busanza iyo ubikoze neza ukumubwiye
uratsinda kandi ni nanjye nibyo nakoresheje. Mu busanzwe ubundi iki kigo cya vehicle training testing center kiri muvuga ngo na ku bantu bazi Kanombe, itaro rya Kanombe hari na centre ya kimwe ya Nyarugunga. Hagati uwo muhanda uzamuka neza ku kigo cya gisirikare urazamuka ajya kuri centre de sante ya Busanza ugakomeza aho bita kuri radar. Iki kigo niho giherereye kuri radar, uba wahageze ni byiza gukomeza kwitoza kugira ngo mugire gute tubone aya maperimetre. Tujye dutwara ibinyabiziga mu muhanda twito dufite nta bwoba nta nkomyi ntaki. Ni byiza gukomeza kwitoza. Murakoze rero kuri subscribe, like, share na comment Wacu TV. Yabonye gutangira ibiganiro byo kuza nihera abantu bumenye kugira ngo bajijuke bamenye niba ikiganiro kireba kiba ari ikiganiro cyagufasha, ikiganiro cyaguha ubumenyi ahazaza ukakoresha. Ibi ngibi ni ubumenyi buhoraho. Numenye buhoraho, numenye bukorwa, buzakomeza bukorwa. Iyi testing center agiyeho muvuga ngo amasaha wapurayinze urahagera neza, akaba ariho usanga umupolisi cyangwa se bakagukorera ku masaha yagenwe wanakora. Iyo utu tunajya nshira hano ni twa kamera, naba aribo kamera, naba ari kamera, ari kamera na kamera ifata umuvuduko ni twa kamera. Bawirindire ko kwatugonga hanyuma uba ukirinda kuba wabura uruhushya rwawe. Murakoze rero, ibihe byiza, ndabakunda, bye bye. Ibiganiro byinshi byiza nzakomeza mbibagezaho. Ciao.